Indwara ya kabore ni indwara yibasira igihingwa cy'imyumbati. Iyi ndwara yatangiye kugaragara cyane mu mwaka wa 2014 mu mwaka ushize, ikaba yarabangamiye cyane umusaruro ndetse ikawugabanya ku buryo bugaragara. Muri ikiganiro cya Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi mugezweho nanjye Eric Shaba, turi mu karere ka Ruhango, aho umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Tony Nsanganira yegereje abaturage imbuto nzima itarwaye. Ni imbuto yitwa NASE 14, imbuto igiye gutuburwa kugira ngo abahinzi bazabone uko babasha kubona umusaruro wabo mwiza biturutse ku mbuto nzima bahawe. Ikaze mu kiganiro cyacu. Indwara ya kabore ni indwara yabangamiye mu buryo bukomeye umusaruro w'abaturage bahingaga imyumbati cyane cyane hano mu karere ka Ruhango. Urumwe mu bahinzi b'imyumbati byanga bikunda usobanukiwe ku kibazo cy'imbuto mwigize kujya mugira yagize ikibazo cya kabore. So ndifuza kubanza ukatwibwira amazina yawe yombi, hanyuma ukatubwira ukagira icyo tubwira kuri iyo ndwara, ibyo yaba yarababangamiyeho, uko wayibonye nkawe. Nitwa Nsengiyumva Berarisi, akarere na ka Ruhango, umurenge n'uwa Kinazi, mudugudu wa Gashike, akagari ka Rubona. Ino myumbati ukuntu yatangiye turayitera, noneho igatangira isa nk'iyikonjeka amababi, noneho ikazana ibintu bimeze nk'ubuheri ku giti, noneho twawusarura ukaza ufite utuntu tw'ububore dutonora, mbese ukabona ku mubiri wawo ufite utuntu tw'ububore. Nuko nkuko bimeze. Hanyuma ubwo utubwiye ibijyanye n'uburwayi, ni iki byaba byarabangamiye ku musaruro? Gira icyo utubwira no ukurikije umusaruro mwakuragamo, aho ubwo burwayi buziye bimeze bite? Ubwo burwayi buziye, imyumbati rimwe turayitonora, twama kwitonora bimwe tukabijugunya, tukagenda turobanuramo akazima, bigatuma rero umusaruro ugabanuka. Umuyobozi wa koperative, iyi ndwara ya kabore turifuza ko mutubwira icyo yaba yarabangamiye ku musaruro wanyu, wenda ufate nk'umwaka umwe, wenda umwaka ushize wa 2014 ku musaruro mwari muteganyije kubonana, mwateganyaga kubona umusaruro ungana gute, mwabonye ungana gute bitewe n'iriya ndwara? Ariko murabanza mutwibwire. Murakoze. Nitwa Bashimike Emmanuel, ndi umuyobozi wa koperative Mbakungahaze. Mu by'ukuri turi abahinzi b'imyumbati, dusanzwe dutunzwe n'imyumbati. Imyumbati ikadufasha kubona amafaranga yo kurihira abanyeshuri, imyumbati ikadufasha kubona amafaranga yo kwibakira amazu, amafaranga y'ibikorwa bitandukanye tuyakura ku musaruro ukomotse ku myumbati. Muri iyi minsi rero tumaze igihe dufite ikibazo cy'uburwayi bw'imyumbati bwa kabore, imaze igihe imaze kugaragara, ariko cyane cyane mu mwaka ushize niho byagaragaye cyane, aho twajyaga gukura imyumbati ugasanga imyumbati yose yaraboze. Nk'igihe twafashe ama credit muri banki ugasanga ni ingorane mu kwishyura, ugasanga ingorane mu kwishyura, bashyize abana mu mashuri ugasanga ni ikibazo kubarihira. Uyu munsi bigaragara ko abahinzi tumaze gusubira inyuma ku ibyo twakuraga amafaranga byose, cyane cyane imyumbati nk'uko nabivugaga itakiboneka. Ni muri ubwo buryo rero twatakambye tugaragaza ikibazo dufite tukigeza. Wenda watubwira umusaruro, sinzi niba turi bubare mu biro, mu matoni, mwari musanzwe umusaruro, mufite umusaruro mungana gute, hanyuma musigaye muri kubona umusaruro umeze gute kubera uburwayi? Murakoze cyane. Umusaruro wabonekaga ku buryo butandukanye bitewe n'ubutaka, ariko muri rusange wabonaga ko nka hegitari havaho toni hagati y'umunani n'icumi, cumi n'ebyiri. Ariko kugeza uyu munsi hari aho ugera ugasanga nta na kimwe cya kabiri ushobora gukuramo kubera kujonjora. N'iyo tugemuriye ku ruganda hari ubwo bayijonjorera yo hari yaducitse bakayidusubiza, ugasanga ni igihombo duterwa n'ubwo burwayi. Ubundi indwara ya kabore ni indwara ki, ibimenyetso byayo ni ibihe, kandi ingaruka zayo ni izihe? Nibyo tujye kwifashisha agronome akadusobanurira. Indwara ya kabore ni indwara iterwa na virusi, iyo virusi ariko ikaba ikwirakwizwa n'udusazi tw'umweru turya ku mababi y'umwumbati, twajyana ku wundi mwumbati utarurwaye nawe ukaburafashwe. Kabore rero ibimenyetso byayo, iyo urebye ku mababi y'igiti cy'umwumbati
usanga ku mizi y'ikibabi hariho amabara ajya gusa nayo muhondo ariko icyo ntago ari ikimenyetso gihagije ikindi nuko iyukuye ku bijumba usanga ibintu by'umukara biri imbere mu kijumba kandi bikomeye ibyo nibyo bimenyetso by'ibanze cyane cyane ushaka kumenya niba umwumbati warafashwe na kabura ingaruka zayo no kuvuga ko umuhinzi yahinze abakeneye umusaruro cyo gihe umusaruro agabanuka kandi nibyavuyeho byarwaye ntacyo ashobora kubikoresha ndetse n'inyamaswa ntabwo ziba zikibiriye ku ikubitiro ingeri zisaga miliyoni z'imbuto y'imyumbati ya NASE 14 nizo zigiye kubanza gutuburwa zikaba zizakwirakwizwa mu baturage nagira icyo mutubwira kuri iyi mbuto nshyashya bazanye kugira ngo bakemure ikibazo cy'indwara yabonetse hano ubundi mu bijyanye n'ubushakashatsi habaho uburyo bwo gukora imbuto iyi mbuto rero twazanye ifite izina twayikuye mu gihugu cya Uganda mu ma district adafite uburwayi ayo bitana murongi na mu ma district yitwa Kiryandongo so imbuto rero yatubuwe mu bigo by'ubushakashatsi noneho iza no kugezwa mu bahinzi mu gihugu cya Uganda ubundi zina ryayo ry'ubushakashatsi ni MM96-42-71 ariko iryo ni zina ry'ubushakashatsi riba rigendeye uko bagenda bayikora ubundi zina ryayo ryihuse tuyita NASE 14 rero bivuga na murongi selection igeze kuri 14 iyo mbuto rero ikaba yarakurikiranywe ku buryo busesuye mu rwego rw'ubushakashatsi ndetse naho twayikuye ikaba nta kibazo cy'uburwayi ifite ikaba ari nzima mu bijyanye n'irandwara y'ububembe iyo twita cassava mosaic disease ariko nanone ikaba irwanya iriya ndwara ya kabore ariyo twita nanone mu rurimi rw'icyongereza cassava brown streak virus mu by'ukuri imbuto zaje zingana iki zije gukemura ikibazo mu buryo bungana iki no kuvuga ngo zizakwirwa mu gihugu zizakwizwa mu bahinzi bose wenda mu gihe kingana iki imbuto twazanye ku intangiriro ni igice cya mbere twashatse gukwirakwiza mu batubuzi bari mu karere ka Ruhango akarere ka Kamonyi n'akarere ka Nyanza ndetse na Bugesera ku ikubitiro rero twazanye imbuto igejeje hafi miliyoni z'ingeri imbuto miliyoni z'ingeri ishobora gutera ubuso bujyanye na hegitari 100 ariko noneho mu rwego rwo kugira ngo tubashe kongera umubare w'ingeri uzakenerwa mu bihembwe by'ihinga bitaha birasaba nibura ko twahinga hafi hegitari 1,300 ubwo rero muri iki gice cya mbere twazanye tukaba twakegereje abahinzi kugira ngo bagitere muri iki gihe harimo akavura mu kwezi kwa mbere gushyira ukwezi kwa kabiri ubundi duteganya ko izo hegitari hafi 1,300 twaba twaziteye muri iki gihembwe cy'ihinga cya 15B ni ukugeza mu kwezi kwa gatatu mu turere dutandukanye tukaba rero twizera ko uko imbuto izagenda ituburwa ni ukuvuga ngo turayituburira mu batubuzi basanzwe bafite uwo mwuga babimenyereye kandi bafite imirima itegereye na busa indi mirima y'imyumbati kubera ko twavuze kenshi ko iriya ndwara ya kabore ikwirakwizwa n'amasazi ubwo rero mu bijyanye n'ikigoronome mu bijyanye na tekinike twibanda kuri abo batubuzi bari basanzwe bafite umwuga ariko nabo bagomba kuzagaragaza uruhare rwabo mu gukwirakwiza ya mbuto kuyigeza ku bandi bahinzi murakoze cyane Tuni Nsanganira umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi yashishikarije abaturage gukomeza kubungabunga igihingwa cy'umwumbati kuko byamaze kugaragara ko aho gihingwa hose gifatiye runini abaturage ushishikarire guhinga kongera kugira imbaraga zo guhinga igihingwa cy'imyumbati kandi dukomeza no kubizeza ko iri tubura rizakomeza hirya no hino hanyuma mu minsi iri imbere tukazumva ko nkuko byavuzwe by'umwihariko muri aka karere mu kabakaba hegitari 20,000 mwajyaga muhinga w'igihingwa cy'imyumbati turagira ngo bizongere bigere ku rugo rwego ndetse binarengeho
ariko no muri rusange mu gihugu cyacu tuzagira ubuso buhagije twongera guhinga igihingwa cy'imyumbati kiza cyunganira ibindi bihingwa biri hirya no hino mufite ari ibigori ari urutoki n'ibindi nuzajya uburi mu murima wawe uhinze imyumbati cyangwa ibindi bihingwa ugerageza uvuga uti ariko uyu mwumbati ndi guhinga ahangaha nuramuka ukuze kasarura havanaho ibintunga mu rugo kasagurira amasoko harimo n'uruganda biba byumvikana ko ufite uruhare rukomeye mu guteza imbere iki gihugu muri rusange ntuzajya ubyumva nk'aho uri mu gace kawe wihingiye kugira ngo ugeze mu rugo cyangwa se unasagurire isoko ni byiza ko mumenya ko bigera no ku rundi rwego rukomeye kandi ari rwo rwego rusange twese abanyarwanda duhuriyeho iyo mihanda yubakwa ayo mashanyarazi n'ahandi abayavuye mu myumbati duhinga abayavuye no mu bindi bihingwa bitandukanye ndetse no mu nganda zikomeza kutwongerera agaciro ku bihingwa byacu Mu karere ka Ruhango honyine igihingwa cy'imyumbati gihingwa kuri hegitari zisaga gato 20,000 umwishi muri uwo musaruro ukaboherezwa ku ruganda rutunganya ibikomoka ku myumbati rwa Kinazi byumvikana neza rero ko imyumbati yarifatiye runini ubukungu bw'abaturage ndetse n'igihugu muri rusange akaba ariyo mpamvu bashishikarizwa gufata neza iyi mbuto nshyashya itarwaye bahawe birinda kuyihinga cyangwa se kuyituburira hafi ya hari imirima yarisanzwe yarafashwe n'uburwayi gakabure mwakuzikubana natwe muri ikiganiro mwari kumwe nange Eric Shaba naho butanki iki gihe